uyu munsi ugiye kuvuga ku mugore w'agatangaza yitwa Marilyn Monroe. Bamwe bamufata nk'indaya ruharwa, bamwe ntibashidikanya kwandika ko yigeze no kubihabara indaya ya perezida wa 35 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, John F. Kennedy. Uyu ni umuririmbyi kabuhariwe, ni umukinnyi w'amafilime, ni umunyamideli. Yavutse yitwa Norma Mortensen Jenny. Yavutse ku itariki ya mbere ukwezi kwa gatandatu umwaka w'1926. Avukira Los Angeles, California, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yaje kwitaba Imana ku itariki enye z'ukwezi kwa munani umwaka w'1962. Apfa akiri muto cyane, afite imyaka 36. Apfira n'ubundi aho yavukiye. Bivugwa ko urupfu rwe rwatewe no kunywa imiti irengeje urugero. Nanone ariko hari ibindi bitabo bivuga ko urupfu rwa Marilyn rwabaye urujijo n'amayobera kuri benshi, kuko bivuga ko uyu mukinnyi w'amafilimi yishwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika aziza amabanga yahishuye yerekeranye n'ibivejuru bikorana n'ingabo za Amerika. Bisobanurwa ko Marilyn yashyize aya mabanga ahagaragara mu rwego rwo kwihimura kuri perezida wa Amerika John Kennedy, nyuma yo kugaragaza ko bari bafitanye umubano udasanzwe. Amerika igatangira kumuhiga, nawe mu kwihimura agashaka gushyira amabanga yabo hanze, bikaza kurangira yishwe. Umubiri wa Marilyn uruhukiye muri Westwood Village Memorial Park Cemetery. Uyu mugore yaratangiye gukora mu mwaka w'1945. Nibwo yatangiye gukora ibi ngibi byose abantu bamuziho, kugeza ashize mu mwuka aragikora. Yari yarashakanye n'abagabo batatu barimo James Dougherty, bashakanye mu mwaka w'1942. Baza gukora divorce mu mwaka w'1946. Bari bamaranye imyaka 4 gusa. Arongera ashakana na Joe DiMaggio, bashakanye mu mwaka w'1954. Batandukana nyuma y'umwaka umwe gusa, mu mwaka w'1955. Nago byahereye aho, kuko yanashakanye na Arthur Miller, bashakanye mu mwaka w'1956. Bakora divorce mu mwaka w'1962. Nyuma y'umwaka umwe gusa hisapfu. Ikindi wasigara nuko azwiho kuba umwe mu bantu bamamaje cyane, cyangwa se batumye amapantaro azwi ku izina rya boyfriend yamamara. Ni ubwoko bw'amapantaro yo mu bwoko bw'amakoboyi yakomotse cyane ku ikoboyi zo hambere, zatangiye kwambarwa mu mwaka w'1873. Zabaga zisatuye ku musozo wo hasi kandi ari nini mu maguru. Amwe mu makoboyi yabiciye biracika. Amwe mu magambo ya Marilyn yagiye avuga yahinduye benshi, nawe yahindura ubuzima bwawe. Uyu mugore yaravuze ngo kwirukana abantu babi mu buzima bwawe ntabwo bisobanuye kubanga, ahubwo bisobanuye ko wubaha ubuzima bwawe. Hari igihe uzageramo ukabona ko hari abantu ukwiye gukura mu buzima bwawe, atari ukubanze, ahubwo ari impamvu zo kwiyubaha. Yaravuze ngo niba umuntu ataragukunze mu bihe bibi, nanagukwiriye mu bihe byiza. Uwo muntu ni indyarya, cyagihe wari ukomerewe yaraguhunze, none ubwo utangiye kwisuganya arahuruye. Uwo muntu ni indyarya. Yaravuze ngo ntuzigere wicuza ikintu na kimwe, kuko mu gihe cyashize hari igihe ari cyo kintu wari ukeneye cyane kurusha ibindi. Ibintu abantu bicuza byose baba barigeze kubikenera cyane, hanyuma bamara kubigeramo bagasanga baribeshye bikarangira bicujije. Ntuzicuze rero, kuko icyo kintu wicuza wigeze kugikenera cyane mu myaka yashize. Yaravuze ngo umukobwa uzi ubwenge abaza imipaka ye hahandi agarukira, ariko umukobwa usobanutse nta mupaka yishyiriraho. Yaravuze ngo buri mukobwa wese uhora uvuga ko atari mwiza kuko abyibushye aribeshya cyane. Burya twese turi beza, ahubwo abantu ubamo nibo babi, babandi babona ko uri mubi, kudateye neza bagatuma wiheba bavuga yuko udateye neza, abo ngabo nibo babi. Sosiyete ubamo niyo mbi. Buri muntu wese ni mwiza, sosiyete abamo niyo mbi, ituma abantu bamwe bafatwa nk'aho ari babi abandi bagafatwa nk'aho ari beza.
hanyuma yaravuze ngo ntugahagarare kuko unaniwe, ahubwo uhagarara kuko urangije, kuko usoje. Aravuga ngo abagabo bamwe batekereza ko abakobwa bameze nk'ibitabo, niba igifuniko cy'igitabo kitakunyuze, nta mwanya abagabo bamwe bagira wo gusoma ibiri imbere mu gitabo. Abagabo bamwe bareba ibitabo bakurikije ibifuniko. Don't judge book by its cover. Nukagaye igitabo urebeye inyuma gusa. Marin yaravuze ngo abagabo bamwe batekereza ko abakobwa bameze nk'ibitabo, niba igifuniko kitakunyuze, kitakuruye amaso yawe, nta mwanya abagabo bamwe bagira bo gusoma ibiri imbere mu gitabo. Marin yaravuze ngo buri gihe wizere wowe ubwawe, izerere muri wowe, nutabikora nta wundi uzabigukorera. Ikunde, nutikunda nta wundi uzagukunda. Iyubahe, nutiyubaha nawe uzakuba. Ikintu cyose ushaka abandi bagukorera, banza ukikorere. Ifashe, nutifasha nawe uzagufasha. Yaravuze ngo iyi si uyiriho kugira ngo utsinde, ntabwo ubereho gushimisha uwo ari we wese. Hanyuma aravuze ngo ninde wavuze ko ijoro ryagenewe gusinzira? Uwo yarababeshye. Iyo uzi icyo ushaka kugeraho, urenga ku kazitiro k'imyumvire, kumva ko ijoro ari ukuryama gusa. Yaravuze ngo ujye uzirikana ko mu buzima bamwe bazagusanga, abandi bakaguhunga. Nuko bimeze, bamwe baraza abandi bakagenda, ariko hari babandi bazagumana nawe mu bihe byose. Izo ni zo nshuti ukeneye kuri iyi si. Marin yaravuze ngo inshuti ni yayindi izakubwira ibyo ushaka kumva, ariko inshuti magara izakubwira ibiri ukuri. Mujye mumenya gutandukanya inshuti. Hari inshuti z'indyarya, za zindi zikubwira ibyo ushaka kumva. Ariko burya inshuti magara ya nshuti nyanshuti, inshuti nyayo ni yayindi izakubwira ukuri, ikakubwiza ukuri. Marin yaravuze ngo mu bibazo, mu ngorane, niho hera imbuto z'amahirwe. Burya iyo umuryango umwe ufunzwe, aba hari undi w'amahirwe ufunguwe ku bwawe. Abantu benshi bamara igihe kinini bita kuri wa muryango wafunzwe, bita kuri bya bibazo, bita kuri za ngorane, ntibabashe kubona imbuto z'amahirwe ziri aho hafi. Nyuma y'ibibazo, nyuma y'ingorane, niho hera imbuto z'amahirwe. Hanyuma aravuze ngo kuba waratsinzwe rimwe ntibisobanuye ko watsinzwe muri byose. Ushobora kuba utarashoboye imibare, ariko ushoboye biyoloji. Ushobora kuba udashoboye guteka, ariko ushoboye kubaka. Kuba hari ikintu kimwe cyakunaniye ntibisobanuye ko watsinzwe ibintu byose. Ushobora kuba hari ikintu wari ufite nk'inzozi uvuga iki kintu ninakiba ubuzima buzaba buhagaze. No. Ushobora kugishaka kukiba ugatsindwa bibaho. Ariko ntabwo bisobanuye ko watsinzwe muri byose. Kimwe cyakwanga ibindi bigakunda. Komeza ugerageze kandi uhore wizeye. Nutabikora nta wundi uzabigukorera. Yaravuze ngo mbere yo guhangayikira ibyo utarabona, ujye ubanza wibuke kumwenyurira ibyo umaze kugeraho. Mbere yo guhangayikira ibyo utarabona, ujye ubanza wibuke guseka, wishimire ibyo umaze kugeraho. Isi izahora iguha impamvu zo kurira, ikwereke ko ntacyo urageraho, ko ntacyo ushoboye. Ihora ikwereka ko abandi ibyo bagezeho, wowe nawe rwose wasigaye inyuma y'amajyambere. Isi nuko imeze. Isi izahora ikwereka impamvu ijana zo kurira no kubabara, ariko nibikwereka ujye uyereka ko ufite impamvu igihumbi zo kumwenyura no kwishima. No kuba ugihumeka byonyine birahagije, biri mu mpamvu igihumbi zo guseka. Uyu mugore yaravuze ngo umukobwa uzi ubwenge ni wa wundi ushobora gusomana ariko atarakunda. Yarongera avuga ngo ni wa wundi utega amatwi ye ariko ntahite yizera. Arongera avuga ngo ni wa wundi ubivamo mbere y'uko bamusiga. Wa mukobwa ubivamo mbere y'uko bamutera indobo. Mwibuke ko Marin ibi byinshi yajyaga bivuga ari no mu mafilimi. Yari umukinnyi wa filime. Yigeze no kuvuga ngo urukundo rurashekeje. Mbere yo gushyingiranwa, umukobwa akora imibonano n'umugabo kugira ngo amufatishe. Ariko nyuma yo gushyingiranwa, umukobwa afatisha umugabo kugira ngo amukorere imibonano. Burya mbere y'ubukwe umugabo aba yinginga, ariko nyuma y'ubukwe umugore niwe usigara urwana urugamba rwo kwinginga umugabo. Urukundo rurashekeje koko. Mu rukundo abagabo baruha igihe gito,
ariko iyo mumaze kubana umugore ni usigara rwana n'urugamba rusigaye rw'ubuzima bwe bwose muri urwo rukundo. Marie ni yahaye ibanga abagabo ku bijyanye no gutereta, nababwiye ngo niba ushobora gusetsa umukobwa ugatuma amwenyura, menya ko burya ufite n'ubushobozi bwo gutuma akora ikintu icyo ari cyo cyose. Ni Marie ni wavuze aya magambo, yaravuze ngo buri kimwe cyose kikubaho mu buzima haba hari impamvu. Na wamenya ibyo wita ko ari bibi nonaha bishobora kuba amahirwe y'ejo hazaza, ibyo wita ko ari byiza uyu munsi bishobora kuba ibyago by'ejo hazaza. Buri kiba cyose kiba gifite impamvu. Yaravuze ngo buri mukobwa wese ni mwiza mu buryo bwe, aravuga ngo ni byiza cyane kuba bara wenyine kurusha uko waba bari kumwe n'abantu. Hari urwego ugeraho nyuma yo kumva ibinyoma byinshi, amaherezo ukiga ko nta wundi muntu ufite wo kwizera uretse wowe wenyine. Iri naryo ni ijambo ryavuzwe na Marilyn. Yaravuze ngo icy'ingenzi ni wa muntu ubasha kwishima kabone n'ubwo ibibazo bitabura. Uyu aba yaramenye igisobanuro cyo kubaho kwishima nk'amahitamo. Yaravuze ngo iyo wubahirije amategeko yose ntabwo ushobora kubona ahantu hose. Rimwe na rimwe mu buzima bisaba kwirengera ingaruka kugira ngo ubashe gukabya inzozi zawe. Aravuga ngo usiga ibirori mu rugo ukajya kubihigira ahantu bitari. Burya usiga ibirori mu rugo ukajya kubihigira ahantu bitari. Usiga ibiryoshye mu rugo ukajya kubishaka mu baturanyi. Usiga amahirwe iwanyu ukajya kuyahigira ikantarange. Usiga umugeni wa bugufi ukajya kuzana icyomanzi. Burya urebye neza aho hafi y'iwawe haba hari amahirwe menshi cyane. Urebye neza umunezero ujya guhiga mu rugo iwawe urahari. Usiga ibiryoshye mu rugo ukajya kubishakira iriya. Yaravuze ngo iyo ukiri muto kandi ufite ubuzima bwiza ushobora kwitegura kwiyahura ku wa mbere bikagera ku wa gatatu ari wo muntu wa mbere ku isi wishimiye ubuzima. Iyo ukiri muto nuko bimeze, ibintu bihora bihindagurika. Uyu munsi ushobora kwitekerezaho ukavuga uti ngiye kwiyahura birarangiye, si umuyapanya hafi aho ngaho. Ariko mu minsi ibiri akaba ari wo muntu uri guseka kurusha abandi bantu bose bari ku isi. Kuba muto biraryoha. Niyo ufite ubuzima bwiza biraryoha. Nabirenze kuri iyi si, ibyiza n'ibibi bihora bisimburana. Hanyuma Marilyn yavuze ijambo rikomeye cyane ngo ubuzima bumeze nko gufungura icupa. Iyo ridafungutse mu buryo bwa mbere ukoresha ubundi buryo bwa kabiri. Iyo ubonye byanze burundu uraritanga bakaguha irindi. Ningabya nimo nambabwira ngo iyo ubonye byanze uhindura paje. Nta mpamvu yo kuguma kuri paji imwe y'igitabo, kandi igitabo gifite amapaji ijana. Isi yuzuye ibintu Imana yaguhaye ubwenge kugira ngo uticwa n'inzara. Niba inaha byakunaniye jya ahandi, shakira ahandi, hindura paje. Niba akazi ukora byanze nta byishimo nta amafaranga none uri no kubaka izina, hindura paje. Yaravuze ngo ntushobora kumenya igisobanuro cyo kubaho kugeza igihe uzaberaho. Niba ukiri muri ba bandi bibaza ngo kubaho bimaze iki, ni uko nyine utarabaho. Uriho utariho kuri Marilyn. Hanyuma yaravuze ngo iyo udafite amafaranga ikibazo uba ufite kiruta byose ni ibiryo. Iyo ufite amafaranga ikibazo uba ufite kurusha byose ni imibonano mpuzabitsina. Iyo ufite byombi ikibazo gikomeye uba usigaranye n'ubuzima buzira umuze. Ibyo bintu bitatu mubizirikane. Iyo udafite amafaranga ikibazo uba ufite kiruta byose ni ibiryo. Iyo ufite amafaranga ubwo n'ibiryo biba bihari. Ikibazo ufite kurusha byose ni imibonano. Iyo ubifite byombi ikibazo gikomeye n'ubuzima buzira umuze. Hanyuma aravuze ngo ni byiza kwishima wenyine kuruta kubabara uri kumwe n'undi muntu. Byaba byiza kugira amahoro wenyine kuruta kuburira umutuzo mu rukundo n'undi muntu. Yaravuze ngo ikintu kimwe cy'ibanze umuntu aba akeneye mu buzima ntabwo kigurwa amafaranga. Umuntu ikintu aba akeneye n'ubuzima, ikindi aba akeneye n'igihe. Ibi bintu bibiri ushobora kubibuzwa kandi ufite amafaranga. Burya nababwiye ngo n'umuntu uri muri gereza icyaba yimwe kurusha ibindi ni igihe. Igihe. Iyo ufite igihe ukibyaza umusaruro. Ben Nganji yaravuze ngo ibintu byose wakubaka utitaye ku gihe, igihe kibisenya ntacyo cyitayeho. Iyo udakoresheje igihe neza, igihe kigukoresha ushaje.